Mwaramutse. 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 Bo ubu rero tugiye kubanza, mbere y'uko mbibwira, tugiye kubanza turirimbe akaririmbo, sibyo? Kugira ngo dushyuhe. Sibyo? Nibyo. Uwiga uwiga we. Wiga uwiga we. Aruta uwangasha. Aruta uwangasha. Uwiga uwiga we. Wiga uwiga we. Aruta uwangasha. Aruta uwangasha. Aha, sibyo? Muri abanyeshuri benshi, sibyo? Yego. None urongeye kubibwira, ariko buriya nize amashuri menshi cyane, sibyo? Murihangana mvuga icyongereza. My name is Teacher Kabondo. I'm coming from Isibo ya kabiri, Abanyadukoryo. Kagorogoro village, Kavumu cell, Iwacu Heza sector. Ndi umunyarwanda, this Kirigiti, Tembera u Rwanda province, Rwanda nziza country. Rwanda nziza country. Mwabyumvise? Yego. So, I am a single. I am a single. Buriya rero, sibyo, muri make, buriya nize amashuri menshi. Iyi niyo mpamvu rero naje kugira ngo turwanye ubujiji hano muri Kagorogoro, sibyo? Urumva mukasaku? Hey, naje kugira ngo turwanye ubujiji hano muri Kagorogoro. Uri kumva? Ndakumva neza. Rutiri? Ndakumva neza cyane. Ariko mufite igikoma mwese? Nta kibazo munywa. Nta kibazo. Sana wowe mwongeremo, ndabona wana akamaze. Nanjye ntacyo mfite. Ntacyo ufite? Ko muncuze. Urihangana. Noneho buriya nize amashuri menshi, niyo mpamvu nshaka kugira ngo turwanye iki? Ubujiji hano muri Kagorogoro, sibyo? Yego. Yego. Bo. Nibyo. Ikindi kandi, buriya amashuri nize, sibyo? Amashuri nize hano kuri iyi si narayarangije, mu ijuru narayarangije. Amashuri nsigaje n'ay'ikuzimu, kandi nayo nzi neza yuko nzayasoza amahoro. Murumva mwa bantu mwe, ubwenge nabufite? Turabyumva. Murumva ndinjije? Oya. Aha, niyo mpamvu naje kugira ngo turwanye ubujiji muki muri Kagorogoro. Noneho rero icyo bita lesson plan, lesson plan. Aha, icyo bita lesson plan, aha. Alo, ruhuyuyu. Umeze ruhuyuyu? Ntabwo nagiye kwiga uyu munsi, nzahinga ejo. Nagiye kwiga, nzahinga ejo. Sawa sawa. Yabaye. Okay. Niko ruhuyu, ni wowe witwa ruhuyu cyangwa witwa turahatwa? Nitwa Turahatswe. Okay, uzajya guhingira umuntu? Hari umuntu uzajya Urakoze. guhingira. Urakoze cyane, kuko kwita ku masomo uryo cy'ingenzi kuruta uko wajya kwirwa mu biraka nta bwenge nta bumenyi wiyungura, sibyo? Nzajya Abo. guhingira umuntu. Noneho muri lesson plan, sibyo? Muri lesson plan harimo ikinyarwanda, sibyo? Hakubiyemo umuco, kumenya igihugu cyawe, sibyo? Muri kumva? Turumva. Mukasafuku, wowe bya nuguseka ubusa gusa. Oya, ndi kumva cyane. Wowe ndi kubona uri guhugira guseka gusa, guseka gusa, sibyo? Oya. Ngo hakubiyemo umuco no kumenya igihugu cyawe, sibyo? Aha, icya kabiri, sibyo? Kwirinda gukora ibyaha, sibyo? Ibyaha, sibyo? Basanga mugiye kwikorera ibiyobyabwenge, kubinywa, kugira gute, sibyo? Ntabwo ari byiza. Njye nka Teacher Kabondo, ibyo ngibyo ndi kugira ngo tubirwanye, sibyo? Tubirwanye, tubice burundu, sibyo? Sawa. Mu gihe abandi batabyigisha, ariko njye ibyo ngomba kubibigisha, sibyo Rutiri? Nibyo rwose. Ariko ubundi ko wishimagura bite? Ni umwanda? Bafite umwanda mwinshi ahantu. Aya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 . Bo noneho icya kabiri, sibyo? Kumva, sibyo? No kumvira amategeko y'igihugu. Kumva no kumvira amategeko. by'igihugu, sibyo? Muri kubyumva? Urumva. Urumva. Ubwo se murabyubahiriza? Turabyubahiriza. Urumva neza. Muri kubyubahiriza? Cyane. Kumva no kumvira amategeko. Ko mwicaye mu nzira bimeze bite? Bimeze bite? Uyu mugabo Kumva no w'inda niko Ruti. Ni wowe wateranyirije hano. Ruti. Haya ngo Ruti, wiza uyu ngaha. muntu uramuzi? Nguri bamenye n'aha ngaha. Niko Rujonjori si wowe mvu. Urampaza iki wigize bamenye n'aha ngaha ngo uzi ibintu byose bimeze bite? Ariko Mu mpinzira ntambuka ariko. Niko. Uyu ni umupolisi. Uyu muntu muramuzi? Turahatswe. Uyu muntu muri uyu mudugudu wa Kagorogoro muramuzi? Niko. Uyu muntu ntawe nzi. Aba bantu baza ubigisha ibintu byo kwirinda, bagira isuku izira iki? Wowe uzana ibintu byo kwiga. Fasha. Ikintu cya mbere Fasha nkwereke. ni isuku. Niko. Uyu muntu Wowe ibyawe- oya, oya,